It's my privilege to welcome His Excellency Azarias Rubegwa. Uyu munsi duhuriye hano turi benshi amaso yanje kurareba hirya no hino kugeza biri epfo bikandangaza cyane n'ukuntu iki gikorwa cyashaka kwitabirwa n'abantu bangana batya ariko kandi cyakorerwa mu isuku ringana ritya mu buryo bumwe n'ubundi urebye rya joro ryo mu gatumba ndetse n'umunsi wakurikiyeho igihe twahambaga abantu ukareba n'iyi sale turimo wahamya Kimana Daniel mwavugaga pasteur kuko Imana ari zigenga amateka Dieu est le maître de temps et de circonstances icyo ciki rero ahangaha ushatse kuwaganiriza kubera yuko natumiwe kuza kuri uyu munsi hashize imyaka 20 kugira ngo tubane hano muri uyu munsi ariko kuri nje bisobanuye byinshi cyane yego sinari mu nkambi rya joro ariko kandi nasaga n'urimo kuko mu bantu bamwe twiriranywe kumanywa kuri hotel na nabakiriye ni delegation twarimo tuje gucura abantu bukeye bwaho twaraye ukavu dutashe ujuje gutaha kw'impunzi igihe twagarutse nasanze bamwe mu bo twari twatandukanye umunsi wari watambutse intumbi zabo ziri aho ngaho murumva mu buryo bumwe n'ubundi ndasa n'uwarubarimo ndetse ndibuka turi Bujumbura hari igitekerezo nagize cyo kuja mu nkambi umugabo twari ku muri Nord Kivu ara angira inama ati reka tureke gufata iyo risk bishoboke ko nagendagayo kagoromberezayo wende ibyo byari no kuhasanga iyo ntekereje ibintu byabaye mu gatumba n'uburemere bwabyo mwakoze neza abavandimwe abana bacu batanze ubuhamya bukomeye cyane n'abandi batashoboye kuvuga nibwira ko ririya joro n'uriya munsi ari mu minsi mibi ku isi wenda umuntu azahura nayo birashoboka ko nta wundi munsi mubi w'umwijima w'umubabaro uzangana no mu gatumba reka nshimire abadutumiye
Madame présidente, ma cousine est chante goûter que ça coûte tout mira. Chimire nabandi mufatikanya ba membre ba comité exécutif ya fondation Gatumba. Ba membre ba bot cyangwa se yo conseil d'administration ko tubivuga aba membre ba board na exécutif munzego zose fédéral numa état ba mahoro peace association mwakoze neza gutekereza kudutumira kuri uyu munsi urwibutso imyaka 20 ishize mvuye muri Congo mbese ntuye muri Congo izi minsi ndi hano Congo nicyo gihugu cyacu murabizi hano turi mu gihugu kitari cyakavukira rero kubana namwe hano bisobanuye ibintu byinshi cyane sinjeje nyine ni kimwe nabacu bari Kinshasa Igoma Ilubumbashi Bukavu mu misozi wacu n'ahandi hose ku isi byabaye byiza ko tuza ngo dufatikanye bwa mbere hashize iyi minsi ingana gutya hari abashitsi twabonye hano nibwira ko arura gusobanura mu cyongereza nabo turabashimiye umuntu wa represente ibiro bya gouverneur nabandi bantu bose arabavuze imbere yacu ari abavoka nka Innocent cyangwa se Maître Dominique Menge Jean Paul nabandi bakurikirana iki kibazo bugufi abo bose twishimiye kubana nabo muri uyu munsi amakuru yo mu Gatumba ndagenda nyagarukaho kiganiro canje kirafata umwanya w'ibyabaye umwanya w'ibihari n'umwanya w'ibizoza dore ko byagenze wenda kubana batoya batazi ibintu twari Kinshasa muri gouvernement je nari muri gouvernement narifite umwanya mu myanya ikomeye nabwo bwa mbere mu gihugu cyacu umuntu wo mu bwoko bwacu yagize uwo mwanya hari kubw'ubuntu bw'Imana nibirya ijambo ry'Imana rivuga ngo ikura umuntu ku cyavu ikamucaza hamwe n'ibikoma ngo havuka ibibazo kuko ibibazo turabisanganywa wakwandika amateka nta mwanya uhari yavuga ukuntu ibibazo bya mbere twagiye duhura nabyo ku basogokuruza mu gihe bageze muri kiriya gihugu byabaye bimwe byo kurwana n'inyamaswa ifale dominer igihugu kudominer comment dirais-je les défis naturels nyamaswa ziryana ifale kuzidomine kugira ngo babone ukuntu baturahari nyuma nanone habaye ibindi bibazo by'abamahina tuzatubyumva umwami wabariya apfurera tubana abantu bacu bahangana nawe bikomeye cyane aje kuba izindi ntambara zagiye ziba muri murere navutse muri 64 nibwira ko ari bwo gwicanye bwa mbere ugana ubwoko bwabaye mfite imyaka 60 muri uku kwezi donc murumva ko kuvuka muri murere kugeza uyu munsi nibirya yakoya yavuze ko iminsi yo yabaye mike kandi bamivi ariko hagati yaho tugenda tugira intware zirimo abantu kabamushishi turabizi nabandi benshi hagi habi manza nishi henshi abashefu nk'abantu bo minembwe tuzi bakaroje bamitabo
bagereza kurwana kubwoko uburyo ukomecha ariko n'indondo yo hagati ibubeme cyangwa se umbyogobogo n'indondo zibuvira no mururambo niko imana yagiye yegura abantu mu gihe cyabo barwana intambara zikomeye zo kugira ngo ubwoko bubeho kugeza uyu munsi dushobora guhamya birya Samuel yavuze ko Ebenezer kugeza uyu munsi imana yaraturokoye haje kuba intambara zikomeye zo mu rundi rwego rwa politiki bashaka kutwima ubwene gihugu azibazo by'ingutu bikomeye cyane habaga umugabo tuzahora twibuka Gisaro Muhoza imana iramuzamura muheza ubasha gukomeye cyane akiri wenyine ahangana mu by'amategeko n'abari bahari ico gihe gihe cya Mobutu akora ibintu bitazibagirana kandi twese abatambutse n'abahari ubu tugenda muri nyayo ziwe cyangwa se mu mapayiwe bibyo se kunda bivugira kugira ngo dukangurire abasore generation yacu isigaranye imyaka mike nimbari myinshi mugana 2000 andi imyaka 180 donc imyaka 200 ariko nyuma yaho mwebwe muterania nabandi batara umenye ko buri gihe cyose imana yagizamura abantu bakarwana intambara z'ico gihe turacyari ko tuzirwana hamwe namwe ubu ariko igihe tutazaba tugihari muzabe muri abagabo n'abagore bo guhagarara kuko mwabigaragaje uyu munsi n'ibyavugiwe ahangaha byo guhagarara ku bwoko kugira ngo tutazarimbuka kandi nyine ntituzarimbuka ivile ya Phoenix usomye amateka yayo bivugwa kuko mu myaka 300 mbere ya Yesu yigeze ku bwoko ugize ubushakashatsi wabubona bwabayeho ariko bigeraho imyaka igihumbi irenze ubwoko mysteriously mwibanga burashira buribagira ni ibintu wasoma ariko ubwoko bwacu bw'abanyamurenge buzagumaho buzahoraho buzakomera kubera imana ariko kubera natwe ubwacu gufatikanye nyuma Gisaro si bitindaho habaye abandi bagabo imana imujanye abantu bari yunamiriye ndibuka nari umwanafunzi ikaremi twari mu nzira tuja muri byura biravugwa ku radio tugenda tubabaye cyane ariko haba ikiriyo twagendanye imyaka myinshi byaje gusaba imyaka 16 kugira ngo tubone undi muntu uje mu rwego national muri institution uyagiye muri gouvernement ariko hagati yaho nanone imana iguma gufasha abandi bari bahari ni ba mutambo ni ba rugama n'abandi benshi ntavuga ha harabarwanya intambara mu campus ikinshasa harabandi bahuye n'ibindi bibazo bamutwe ibuvira barukenurwa ifizi abantu barakora babaho bigoye muri iyo myaka yose ukuye muri Murere haje gupfa abandi bantu henshi kuri Kirumba ikabera mu Rweba mukamanyura imbujimayi irubumbashi ikinshasa ikamina n'ahandi n'ahandi suko abo mvuze ari bo bapfuye gusa duhora dupfusha ababyeyi mu rupfu rusanzwe ariko aho mvuze n'ahantu hapfiriye abantu bacu bazira uko dusa uko imana yaturemye afete abantu batwica ni nkaho bakunda n'Imana kuba yaraturemye kudusa bakabona icyaha mu mana bati
ni kuki bari abantu babaremye basakuri reka tubamareho mbese iyo batwishe muri ubu buryo si genocide gusa baba bakoze ariko baba bakosheye baba bacumuye no kumana iyi date yo mu gatumba ya le 13 twagaruye kuri le 10 square impamvu zasobanuwe ni date ni umunsi ukubiyemo izo mpfu zose navuze niko tugomba kubifata sinabantu bapfiri mbujimayi bafata idate igihe bapfuye irubumbashi nuko mu rweba nuko n'ahandi ariko byabaye ngombwa ribira kuko turi mu bambere batangije iyi commemoration i Kinshasa muri 2005 umwaka wa mbere ushize byabaye ngombwa ko haba idate imwe ku isi munda y'iyo date hakubiyemo ari amadate yandi yose mu gihe twibuka abantu bapfuye mu gatumba uyu munsi muze mwibuka n'abari abandi bose bapfuye bazira uko Imana yaturemye ibyo navugaga bisubiyeho buke nuko noneho muri iyo gouvernement biba ngombwa ko haboneka mission nije wari ukuriye iyo komisiyon yo gucura impunzi urabona ko abakongomani bari muri biriya bihugu byose 9 by'imbibi duhanye imbibi dufata decision muri guverinoma ariko kubera nyine kuko yarinje wari ubishinzwe mpitamo kuvuga ngo dutangirire mu gihugu cy'u Rwanda c'i Burundi kugira ngo impunzi zihari zizatahe z'abakongomani barimo bene wacu noneho bizakomeza ahandi kubera impamvu y'aba y'urupfurwo mu gatumba iyo programme yo gucura impunzi zose mwumve consequence yari yafashwe icyo gihe kugeza uyu munsi yarapfuye irahagarara ntabwo Congo yigeze yongera gucura impunzi kuko byari byatangiye donc habaye de conséquences de dommages collatéraux bikora no kuzindi mpunzi noneho dufashe urugenzi nari ya la tete y'i delegation nini tugera mu Rwanda tuganire n'abayobozi baho ariko tugenda n'icyango twasanze ba docteur Unyambo n'abandi benshi bari bahungiye abayobozi b'u Rwanda batwemerera kuko abantu bagiye gutaha tujumvikanaho tubyemeza nabo bacu baje no gutaha ngo tuve mu Rwanda tuje Burundi dufata indege tuje Burundi ngo dushike duhura na president Ize turamusobanurira nije wari uyoboye delegation tumubwira ko abantu bacu bagomba gutaha tugira inama umwanya muremure hanyuma arabitwemerera abo bantu twahuye kuri hotel kwari guplanifie abantu baje buvira kuja guhura n'abandi mbese kuja gutegura mu gihe twumvikanye tumaze kuzuza bagendaga bukeye bwaho nibwira ko barimo n'abagabo nk'aba musafiri twasubibuka mission accomplie ibihugu byombi bya mbere byemeye kuko abantu bacu bagiye gutaha tujujujeho kandi dufasha amadate yuko abantu bagomba gusubiraho twageze Bukavu ni saa 9 za premit 3 de la premit ngo dushike ku kibuga tuje muri ville turaryama mbese turatarama ngo habe mu isazi 5 z'ijoro mwumve ibibazo bitaza byibagirana ubuzima bw'umuntu mu isa 5 z'ijoro umuntu witwaga Buki yarayoboye yari komando wa force terrestre ngabo zo ku butaka bwa Congo arambamagara arambwira ati bene wanyu ko barabatwika ubu nyine ko barashe ati uvuze gute arabimpamiriza no vuga gute murirwe uburyo completement
hari gihe amaraso asana nagiye guhagara urumva suko nari umunyamurenge gusa ariko nari n'umuyobozi muri gouvernement warurangije mission yo gucura abantu mukanya gato nari nahamagawe n'umuvandimwe munyamahoro banoge sinzi ko ari aha tugira umwanya duhe tuganira noneho baza kwegera abantu batuye Bujumbura baza kwegera neza aho abantu bawe bahira nje ubwanje ndi umudimu wo kumva amajwi y'abana bahaye bashya bamiriza n'abantu bakuru narabitegereye ku telefone n'ubu byanze kumva mu matwi banoge twari twariganye minembwe nibiki ati abantu bashize ibintu bimeze nabi cyane sinababesha ngo twasubiye kurya mu gitondo kare tuzinduka ibujumbura twakirwa n'abayobozi baho bituma tuja mu nkambi directement twavuye muri report yo mu nkambi tugeze mu nkambi n'agahumamunwa pe sanga abantu bashiririye sugusha gusa n'ugushirira ari abantu bamwe namenye bamwe twari kumwe la veille ni kuri umuntu asha agapfa ariko agasigeza agace kamwe umumenyeraho nk'abanoge plutôt pas abanoge biguki ngo ntere intambwe mbona mukuru wacu umwe pasteur Ndereya Ndakanirwa banamuvuze hano aho hari abantu nari nzi muri byura n'ahantu nagendere cyane baminyati bagasunguru bavugaga isi isa n'icuza umwijima tubura uko tugira turashoberwa j'ai réalisé l'impuissance de l'homme waba uzamutse ufite ubushobozi waba wegeranye n'abantu muvukana kuko tuvukana twese ariko kugera ahantu mu buzima ureba ku muntu tawe tambaraga afite umuntu ntawubaho kuko yaba yabagaho ibyo ntibiba byarabaye swat twari kubibuza swat twari kubazura ariko turababura baba makara baba umuyonga babi ibiti duhaye tubabona dutere none tuti ishano rirabaye nibuka twagiye mu bitaro tuzunguruka ibyo bitaro bavugaga harimo abana wenda ariko harabo abakuru bo kwibuka ko nabageze taro bya Prince Jean Charles ariko ni dispensaire yari haruguru hari hanateye n'ubwoba hari mu bantu barebaga abantu na nageze mu bitaro mbona akana k'amezi atatu kacitse ukuboko batemye n'umupanga yari afite agace ku kuboko ndashakisha n'ubu uwo mwana ahwaba ngo nzamuvugishe cyangwa mugereho cyangwa se mukomeze karakana gato cyane bebe w'amazi ni ku muntu yabivuga icyasigaye kwabaye kugira umupango wo guhamba abantu no kubaseza kubashingura muribuka niyo maserike bahoze berekana hariya Perezida w'Urundi yari ahari twari duhari abantu badusanganiye bava Kinshasa bene wacu ariko n'abantu ba guverinoma bandi u Rwanda rwohereje Minisitiri w'Interior n'abandi havugwa amadiskuru akomeye imwe nibuka nuko uwari representante w'u Burundi umugore w'umuzungukazi wa
wa Nations Unies, wa représentant, wa secrétaire des Nations Unies. Effectivement, kuko mwabivuze, yavuze yihanukira kuko ntibishoboka ngo hazabe impunité. Bagomba guhana abo bantu. Avuga ibindi bikomeye cyane. Natwe twese twari tuzi ngo niyo tubuza abantu ariko ubutabera buraza bukurikira nécessairement n'ubushobozi twari dufite. Umugore naje guhura nawe mu ascenseur hano New York hashize iminsi wari representant spécial wa secrétaire wa Nations Unies icyo gihe wa Kofi Annan mpura nawe turanamenyana turaramukanya. Naringiye muri ibyo bya lobbying nyine by'amadoshe kaya ariko ndibwira ko kuva i Burundi kugeza uwo munsi yambonye agombe kuba atarongeye kwibuka na kiriya kibazo kuko umuntu umwe yabivuze isi muzamubona ntigira imbabazi pe tutirwanyeho ngo dukore igishoboka cyose kizima isi ntigira imbabazi yabareka mukagenda muhonongera umwe kugeza murangiye bikavuga ngo iki gihugu hari ahantu higeze kubwoko bumwe bwari buteye gutya ariko bwarashize yego kabakristo ntitwibagiwe ko Imana ari zitanga ubuzima ariko hari uruhare rwacu ngabantu tutagomba kunegirisha tutarukoze hari igihe twakwibagira ariko kubera yuko turi conscient turukora bizatunga noneho iyo sende yo mu gatumba twapfushije ababyeyi baba bana bacu bavugaga bavuze amagambo akomeye cyane yo ku mutima Imana ibahumurize mwebwe ndacyo canzanye ariko ihumurize n'abandi batavuze muze mwicara mwibwire ngo niyo mwahuye n'ibintu bingana kuriye ariko mufite ubwoko mukomokamo bubakunda n'abatazobageraho yewe n'abatazabaho kuwo ku munsi umwe ariko muze mumenya ngo Imana yabahaye ubwoko bubakunda bubitaho buzabarwanaho mu gihe gishoboka n'igihe kidashoboka muhumurike kubimenya tumukaze mwikanga ngo mwikandagire ariko muze mumenya kuko hari abantu babafite ku mutima ibyo bibakomeze rwose ibya justice twagerageje kubikurikirana n'abacu duturanye Kinshasa je ndibuka njenyine mbwira aba procureur babiri ndibwira ko uyu hari nuwa gatatu mu biro baje Kinshasa Gareton wa mbere n'uriya mudamu muri Gambi wakuriki tubingingiriza kuvuga ngo dore bari abantu mu gupfa hariya bapfuye bari mu nkambi ya HCR protection yabo yari Nations Unies alors mwebwe muri cour pénale internationale yo gucimanza muri cour ya Nations Unies ni mufatika ikibazo ni mugikurikira tako tutagize wa mbere akaza sinari mwe si kabiri imanda yigashira akagenda nuwa kabiri nuko hari na ho twigeze no guhura mu rugenzi ukuye kuzi Kinshasa byageze aho tugera mu Burundi tugira plainte irakurikiranwa muri parquet y'u Burundi parquet général de la République contre Rwasa na pasteur Habiba idosi rafungurwa dufata avocat ico gihagize iminsi myinshi hanyuma handikwa manda d'amene yo kuzana Rwasa byarabaye baragenda bagiye kumufata ngo bashike Rwasa aba yamenye makuru
arachi kava muziwe arahunga yagize iminsi atariwe ariko kubera ibibazo bya politiki yaje kugaruka bamuremera immunité kudakorwaho aja muri parlement ibintu birakomera kubera yuko hari abantu hari inyungu za politiki bari bamukeneyemo bituma adafungwa kugeza uyu munsi ariko ubutegetsi buzabuhinduka twizere ku munsi umwe Uburundi na yama plante yabaye renouvelé buzamufata ariwe ari Habimana ariko nahandi henshi kiwacu muri Congo twarabigerageje cyane urumva abantu bagiye gutera bari bavuye muri plaine de la Ruzizi bari bavuye muri Congo yego bari benshi n'abarundi n'interahamwe ariko niho bari bavu kubera nanone inyungu za politique byatumye bitaba kugeza uyu munsi urumva twagerageje izo nzira ariko nshatse gufelicite abacu bakomeje kuko ibyo narenganiriye na Innocent bigaragaza neza neza ko hari cize yasani byashubutse abantu bashobora kwizera ko mu misiri imbere bazacirwa imanza sibasa barundi gusa abantu bose babikoze ari abakongomani ari abanyarwanda ikibazo cy'ubutabera ni ikibazo gitwara iminsi muzamubona abayahudi kugeza n'ubu baracagenda bashakisha abantu bicanye les années 40 yaba genocide yabo donc bakiriho batarapfa nico bita crime imprescriptible bakurikiranwa kugeza bashaje no kuvuga ngo ubushake ndi buhaguma bizagezaho no mu busaza bwa babikoze bafatwa bagacirwa urubanza genocide ni kintu gikomeye cyane genocide y'abantu bayise genocide ibyabaye mu gatumba hari gihe abantu bamwe bazabwira ngo ko barakabye ese iriya nyine ni genocide hapfuye abantu bangahe kuba ngo bayite genocide oya kwita ibintu rero mu gatumba genocide ntabwo ari nkabye nkuru baditu je nabaye mu bantu ba negocier itraité itegeko ryashinze Cour pénale internationale ngo nari directeur de cabinet ministère des affaires étrangères tumwa Rome nije wasomye discours mu rwego rw'igihugu tugenda tugira nitwe twagize définition nari mbari iyo ufashe caractéristique y'ibintu byabaye mu gatumba kimwe ku kindi usanga byeneje exactement définition ya génocide exactement tibisabye umubare w'abantu ariko l'élément déterminant ni ukuvuga ngo aba bantu si accident bishe si indwara ibishe si nkuba ibakubise ariko habaye umugambi hacuzwe umugambi wo kubamaraho pas nécessairement ubwoko bwose ariko bo kubamaraho kubera yuko ari abantu basa gutya bameze gutya bateye gutya iyo niyo genocide buriya ababembe bavuze amazina yabo buriya bwoko tubana nabo barapfuye ariko gupfa kwabo hariya kandi turasaba ngo Imana nabibahumurize byabaye accident bariya bishwe na accident ni nkuko babaga ko bari mu modoka bagapfa nuko bisanze mu mwanya mubi ahantu habi hamwe n'abantu bitwaga babi nico chatumira ariko abagiriwe umupango wo kwicwa wo gushiraho nitwebwe n'abanyamurenge zanibwira ngo iyo bari abantu bakoze biriye petete nababatumye kubikora iyo baje kugira ubushobozi
bokuwa wa munsi byacu ngo abanyamurenge bose bose twese babe bari munsi ya mahema ryacu bari kubica ntambabase niko bimeze iyo bagira ubushobozi ngo wa mujinya bwa burakare irya intention méchante bakoranye ti yari yo kugira n'umuntu numwe usimbuka byarashokaga ko badukubiye hamwe twese batwice ngiye genocide genocide grise pour genocide igrise a genocide yaba arménien muvukuntu abantu ba turki bahora barwana no kuvuga ngo bayemere kubera ikore bo bayikoze ariko irahaba haba genocide y'abayahudi hari genocide y'abatutsi bo mu Rwanda hariho genocide y'abanyamurenge bapfire mu Gatumba mu Burundi iyo uvuga genocide uzuyita izina ryayo tutarageraho muri memoire tuyita izina suko ari ikintu cyiza cyo kuyitirira ariko no kugira ngo mu gihe cyose tuyise izina kurya yitwa bidukangure muri conscience zacu igituma duhura nkuku bagabo bagore abaturuta abo tungana barumuna bacu abana bacu nibintu bibiri no kugira ngo twibuke duhore twibuka ibyatubayeho mu mateka yacu ariko ikindi no kugira ngo tuafirme determination yacu yo kutazashira sinzi ko duya dukurikira kimwe no kwibuka ibyabaye uriya mubabaro warya joro ikindi no kugira ngo tuve hano twujuje nibura mu mitima ko biriya bintu bigomba gushiraho bigomba kuzarangira tukabaho nk'abandi bantu utagenda muri bus cyangwa mu muhanda uzi ngo wendi umunsi warangica papaske nakoze kiniki niki icyaha ariko kubera yuko bahaye bambona ukunsi iyo volonté ubwo bushake iyo determination ni ikintu tugomba kwigisha n'abana bacu n'abuzukuru bacu igihe cyose ikibazo nuko biriya bintu byabaye mu Gatumba twavuze kuko hari abapfuye mbere yaho twavuze kuko hari abapfuriye munsi ariko hari n'ikindi giteye ubwoba noneho ni notion ya genocide continuel ikomeza umuntu yakwihangana akaba ati iyaba nibura byaragarukiye aho ngaho okay twari kubijere gutyo muri ubwo buryo be ikibazo dufite nuko ubwicanyi buga nuko dusa nuko twavutse nuko twaremwe bukomeshe yewe wenda nibyo ntabasuye kwica abantu bangana kuriya guza uyu munsi kandi ntibikongere kuba ariko abantu bagenda bapfa umwe bazira uko baremwe reba impfu zimwe zibabaje ku rupfu wa Major Kamizo ubifizi ni umusirikare aherekeje umukuru wiwe ugiye kwivuza ubuvira bari mu modoka n'abandi basirikare bageze mu Rweba bamuvanyemo imodoka irakomeje yababo imodoka irakomeje ibuvira bamutayaho baramufashe bamuteye amabuye baramutwitse baramuriye isibona ku mugaragaro ariko kugeza n'uyu munsi nta enquête yabaye nta rubanza rwabaye ibyo bintu babikorera umuntu batamwise inyamaswa batamufashe nk'aho ari suzome igice cy'umuntu kabiri keza cyangwa se kabiri kabi
haba abaye ikalima muri manyema aho hambere ni muri City Kivu iwacu undi witwa ntayoberwa musore mwiza umucuruzi baramufashe kumugaragara muri centre-ville hafi parti politique ibiro byabyarabihari baramufashe ryajoro sinasinziriye kuko abandi bari kunywe bari bahunze baje mu bihuru bita mu bihuru noneho barampamagara bari banatatanye ngerageza gushaka guverineur w'Imanyema yaragenje ijoro ryose kuko ubwo bwari kuvuga ngo nabo mu gitondo niba bafata barakora bya bindi wa musore umeze kuri baramutwika nabi cyane ndese mu buryo bataye intumbaho umunsi ukurikira nibwo baje kumutwika mu bindu bimeze na aho ni mane kandi Kivu ni iwacu navuze suti Kivu wo bakora ibyo minsi mike babikorera tayoberwa bamaze kubikora kamizobe buryo bahoze babikorera ni njewe nabo bahoze babikora kuko iyo nja kuba injuhari cyangwa wewe uri muri sa ni kurya baragutwitse bakagutera amabuye bakakurya hari ikintu bibiri yita Sainte Colère umujinya wera hari igihe tugomba kugira uburakari bwera vis-à-vis kibi gisa nico kabisa titugire compromission iyo ari yo yose kuko survie y'ubwoko iraho ngaho kabiri kandi haje kuza lieutenant Kabongo nono higoma muri North Kivu avuye kuri état major atahutse ageze muri quartier ye bamuzi ngo batangire kumwamiriza no kumujujuje no kumufata umushefu w'ikartera we ariko uyu muhungu sumwa na munyamure ntimumuzi ko duturanye hano barabihinyura baramufata bamutera amabuye baramutwika ibyo ni ibintu biteye ubwoba cyane babivuze abavuze mbere kuva 2017 kugeza uyu munsi twahuye n'ibibazo bidasanzwe muri kiriya gihugu hari igihe ndondogora nimubona ntinze muze mu myaka mikoro nta kibazo ndababarira rwose cyangwa se mumbabarize noneho habaye abantu bagiye inama baravuga ngo ni nkaho babuze ngo kwica umwe ntaco bimaze noneho reka dukore iyi plan tubarandure barayuzuza bayishyira mu bikorwa effectivement hazi ibitero harimo kwica kuko hari abapfuye ariko harimo n'ikindi gisumba niko umuntu yavuga kuko ga mupfusha abantu bamwe mugasigara mu gihugu biracyari ko bifite gisobanuro mwakibyariramo abandi kagomba kwicanya ariko babaranduye bakabavana mu gihugu c'est fini batanze statistique abantu bapfuye inka zanyazwa mba mutabizi kiriya gice cy'iwacu kuva mu Rurambo kugeza zarogezi gutyo narangiye basuhuriraga ziriya nka za hariya umubare w'inka wa hariya muri Congo yose mu baturage nitwe twari dufite inka nyinshi ku bandi bantu bose handi wasanga umuntu ufite ferme inka ibihumbi mirongo abatunzi b'amaferme ariko kubwoko n'ubundi nitwe twari dufite inka kurusha abandi bose bazimaraho batwika amazu batwika ibitaro batwika amakanisa batwika imirima icare gisikendiki ese umunyamurenge bamutwaye inka ze bagatwika imirima bagatwika amashuri y'abana nibitaro yagira gute
bari bazi ngo necessairement baraturandura tubane hari byaranabaye mu buryo abantu basiye hari ya ruguru afete ni mu rurambo ni mu mikenke ni mu minembwe dore ko mibunda yose yasenyutse no mu bibogoboko bantu baketsa on estime qu'il pousse 10 cyangwa ipusa 15 z'abantu basiye hari timwumva ko bari bagiye kubigeraho ariko imana dusenga imana muza musenga nakazi kaba kakozwe irafasha hasigara rest yambutumwa avugaga pasteur yayivuze hasigara rest agaci inchiki abandi bari Burundi nkambi abandi bari mu Rwanda abandi bari muri Uganda abandi bari muri Kenya abandi muri Tanzania iburaya hano Canada na hatu ibigo byose turabishimiye rwose kuko byakingwa imiryango yabo kuma kutwakira kugeza uyu munsi habaye abantu batanze amaraso yabo baravuga ati uko biri kose nanone ntacu duhe dukise aho kuvuga ngo bazababaza ngo abantu babagaha basaga gute reka twebwe twitange nimbaro gupfa dupfe baranapfa baranapfa ibyo bintu ni ibintu byo kuzirikana twagira kubushanya kundi ariko ikindi cyose cyatugiriye akamaro kuba tukiri muri kiriya gihugu ikintu cyo kuzirikana icyo mwakose Mauro Peace Association wadukuye mu isoni kuko kugira capacity yo kumobilize abanyamurenge bari muri Amerika yego nahandi bagiye bakora ariko muri mfura mu bakora kugira ngo bari abantu babone ico barya babone ico bambara babone imiti bavuze abantu basigaye mu gihugu ikintu gikomeye gikomeye pe byari byiza n'ibyo bya Yosefu byo kuvuga ngo mwe mwaraje ino niyo bitumvikanaga ni nka kuvuga ngo mu yisi hekera kiwacu bagazavuga kera ariko byari byiza ko muba muhari kugira ngo bari abantu bavuye bo muturambo kugeza plito mu rurambo n'igihe bari muri plain abantu bamwe bake bake bo kunondo zibuvira abantu bo mikenke bo mu minembwe bo mu bibogobogo babone ico barya babone ihuzu babone imiti imana itazikiranirwa izahori ibibukira ibyo bintu n'umuntu wese watanze ufaranga rwiwe wendarira ati bankutuyeho niko wacu bavuga urufaranga narinsigira umenye kuko wakontribuye kugira ngo abantu bagume babe muri kiriya gihugu tugume tucitirirwe n'amahanga amenye ko tutashizeho iriye niyo adresse yacu twese ngiriye adresse yacu twese cyo mwakoze ni byiza cyane kandi muzakomeze muzakomeze timugacogore rwose madame presidente ntiyaje ariko vice president umukomuniki ryo shimwe hamwe n'abanyu mwese mu mayita yose ibintu muza mukora ni ibintu byindashikirwa ni ibintu extraordinaire tubifata ku mutima tukabitekerezaho tukabitindaho tukabiganira tukavuga ngo Imana iri muri bari abantu si bonyine bahaye babikora iri jambo rikurikira nuko iwacu hariya abakoze biri ari ba mayimayi none uba mayimayi bashizwe kwibera ni nkaho bahaye babagororera bakavuga ariko ibintu mwakoze bishobora kuba ari byiza cyane reka noneho mukorane n'ingabo z'igihe ibintu bitumvikana rwose bitari byiza bibi byo gukondana ni iminsi mwumvise ko hari inama zabaye barakandi buvira
bigeraho hari umupango wo kumaririza abantu ibyo nabyo tugomba guhangana nabyo tukarwana nabyo kugeza bitabaye bikadusigaho bigatusigira kiriya giho makuru igihe cya none hari igihe umuntu urino ayamenya mbere y'abantu baririye kubera amarezo sosiyo ntawavuga ngo ndababwira amakuru ya mpuru yaha n'ibindi ariko iyo mbitekerejeho nuko ndi hano hamwe namwe nibuka amagambo y'umugabo witwa Nehemiya Hanani bavukanaga ni nk'uku naje yamubwiye amakuru ateye ubwoba Hanani yari kumwe n'abandi bazanye azatse amakuru ni gute iriya bimeze gute iwacu exactement nk'uku bamubwira amakuru yuko inkike z'i Yerusalemu zasenyutse iyo ni sécurité bari bashatse ngo ati nta mutekano ukiha effectivement nta mutekano ukirari bati koma uko niko bimeze none se abantu bariho gute umuntu yatekereza uko baganiriye babaga bati no no si ibyo gusa igihugu kimeze nabi ndetse n'ibituro yaje gukoresha niyo yari imageze ku mwami umwami abonye Aswerusi abonye ko atameze neza mu maso ati ko atari ukuhora umbese aravuga ati nono nomera neza gute mwami n'ibituro bya ba data byabaye profane muze mugenda hano umunsi umwe abantu babaza atari ko Dr. Kiko ko atari ukuhora usa niki cyakubayeho we wamubwira ati noreka gusa gutya gute bariya abantu ba represente ibiro bya guverineri iwacu twarasenyutse iwacu nta mutekano iwacu abantu bagenda bapfa abasaza depuisement kuko imbaraga zamushiranye yihuta yirukanga ku musozi ndangiza iyo chapitre y'ibintu bihari ubu icyo Nehemiya yakoze igihe yabonye inzandiko akagenda aganiriye abandi bagabo amakuru amajisitere yasanze n'abandi icyo bamwikirijeho bavuga baravuze ngo levons-nous et bâtissons nimuhaguruke twubake amen nimuhaguruke twubake levons-nous et bâtissons barahaguruka mu minsi 52 buzuza inkike babake mu kibazo cya sécurité aza kuvuka ibindi bibazo agenda bikemura by'amadroit de l'homme les droits sociaux abantu barenganya abandi abantu batanga ifaranga bakabaza intérêt cyangwa se inyungu zikabije ibintu bibiri itemera arabikemura arabafasha kubikemura kugeza igihe umugabo yaje kugarukana no gwa kabiri aba gouverneur Yerusalem niko byagenze ni mwebwe mpaye mbere muri ba Nehemiya abantu hano muri hashobora kuvukamo umuntu uzaba guverineri w'i Yerusalemu ndetse n'umusumba kubera ishaka mukomeje kugaragaza ariko ni mukomeza kurigaragaza kuko haba ba Sanbalati bakaza akabatera batari ko ibyo bintu mwaye mukora ngo mahoro ngo fondation ni biki murimo imbwebwe ni simbira kuri ibyo bikorwa byanyu bizasenyuka bizibagirana mubizi se ba Sanbalat ba Tobic n'abagersho umuhara muze mukora mwibuka inkike z'i Yerusalemu mukore ikindi cyose kije kizima
chiza ariko ni mwibira ngo muzuzuza kimwe na ba Sanbalat effectivement abayuda bageze barabati turarushe namaboko yacu aratendebukiwe ibo bari mu bana b'Israheli tabwo bari abamonite n'abandi non c'était parmi eux mana idufashe kugira ngo dukomeze iryo shaka igihe kiri imbere kizaza natangajwe no kumva bukeya mujo mwagezeho baresikape mu gatumba kuko uyu munsi ni uwanyu bwite ni uwacu twese ariko ni uwanyu bwite kubona ba bantu nasanze mu bitaro bihebye ndibwira ko hari n'umugore umwe effectivement yaba ari uwo wari ufite ikibazo cy'ukuguru kubona wa munsi w'umujima mwarawuvuyemo mugakora ibintu by'igitangaza mugashobora kwiga amashuri mugashobora gushaka mukabora mugashobora gushaka mutirevolte hari abandi bantu bazahura n'ibibazo bakirevolte bakaba bavuga ngo imana ntihaba cyangwa nka mukayo bakaba ati dutuka imana ariko kubona mwaragize ubwitonzi pasiteri imana iguha umugisha sinarinze amakuru yawe bihagije ariko watanze ubuhamya bw'igitangazo uri example a suivre kubona mwarabikoze mugafatiye diplome n'iyi none uyu munsi habaye coincidence turi hano hari umuntu wabi celebre kuko yabonye maîtrise bako murumva ibyo bintu ari yaza ndibitweretse n'imbaraga z'Imana ariko n'ubushobozi no kwihagararaho kw'abantu mwakoze ibintu byinshi iyo umuntu abarije amateka ya banambwiye kumwe muri mwe yanditswe muri prestigious université ya Harvard igitangaza pe kuva muri rya joro y'umujima wo mu gatumba ukaja muri Harvard université ya mbere ku isi iyo ni Imana yabikora ariko ni n'icyitegererezo kuko dufite ibyiringiro twokora n'akazi urumva yarakoze twagera ku bintu bikomeye cyane njiyo mbona histoire ya n'uyu munsi inspiration mfite nuko mwakora ibintu byinshi ino mugende mukomere ino mugende muzaba abantu bakomeye muzabe aba ingenieur bakomeye bayobora aya makampani ari hano ya technology umuntu yabitegereza akababonamo abaganga bakomeye abafarmasi bakomeye abalawyers bakomeye umuntu yabitegereje yababonamo abapasiteri n'abakozi b'imana bakomeye biza bisabye nk'impano twahawe ndagira ngo kurusha abantu ndi kumuntu yakwipendekeza mugende muzaba abantu abagabo bo guca imanza muri iki gihugu hano higeze kuba umuntu ukomeye Marshall niko yitwa niyo mujije wa mbere w'umwirabura muri Cour Supreme des États-Unis yarapfuye ntakiriho ariko usomye amateka yiwe witonze bivugwa kuko ni mu bisekuruza bye bavuye muri Congo igihe cya esclavage to bizavugwe mu myaka iri imbere imirongo ko muri ba bantu bavuye mu gatumba n'ababanyamurenge bo muri diaspora kimwe n'abandi havuyemo abantu bakomeye cyane dufite kamara uyu munsi mu myaka 50 uzabwo kamara myaka 10 uvuga uti ndarwanira Merihan mukomere rwose ariko hariho ariko nidukomera ukungana gute dore ko Phoenix muzwiho ni vile ya gatanu muri iki gihugu
ariko muzwiho ki communauté irimo abahungu daferwa baje bahagaze neza uzacuruze gira ibintu byiza byinshi me nitwibagirwa hari iwacu gakoro ni ku muntu yahita tuzibagira shatse kuwakangurira ku bintu bibiri ndangize cyangwa se bitatu kintu cya mbere ni vision igomba kuba intact iwacu vision idatokoye yo kumenya ngo ndi hano yego nabonye ubwene gihugu cyangwa ndashakisha impapuro ariko hano si mon pays d'origine ntabwo bizakunda pays d'origine yawe ni Congo pays d'origine yawe niriya mu misozi wacu kuva mu Rurambo kugeza Minembwe no hirya yaho mu Bibogobogo n'ahandi na za mibunda zose hari ibintu byinshi nitugumana iyo conscience tuzageraho kiriya gihugu ntitugomba kugita tugomba gufatikanya muri vision yo kuva ngo hari umunsi umwe hazaba imihanda hari umunsi umwe hazaba amazu hari umunsi umwe hazaba ibitaro byiza uruhare rwanje nuruhe icyo gihe bazavuga ko nabikoze mwiki c'est extrêmement important iyo umuntu yagize vision azabona ibintu biri kure akabyegereza akabivana muri teori akabishyira mu bikorwa n'ama proje n'ibitekerezo yego ko muravuga bati uriya mugabo biriya bintu ayavuga bizoba ryari bishoboka gute vision izisa no kwizera kuba Kristo niko bimeze mugire vision nziza yuzuye ivuga ngo igihe kimwe hari kibazo cy'umutekano kirangira tuzo investire hari uzurya bike usiga ibindi byo ku investire wigeze gutangira stade kuri Gitavi n'espa yakabumu yabasore ndibwira ko ndavuga docteur Kigabo iyo hataje ku mutekano muke biba byarakomeje ariko nahandi nuko kiriya gihugu cyose uzugire amareve sivuga ngo nukurota kwa kurota nukurota uhagaze nukurota uhaye ureba abandi ejo bundi nasomye ko muri Ethiopie 2023 aba Ethiopie bohereje 6 milliards de dollars za diaspora zivuye hano muri Amerika gusa donc hari ukwiyorganize hari ibyo tuzikorera abandi batazadukorera hari ibyo leta izakora ivyo nibyo encore que n'utrindi bya leta hari gihe igihe ukitazakira ariko nidufatikanya tugakora ibintu muri programmation mu bwitonzi tureba kure tugumanye iyo vision n'ukuri hariya hazasa na paradigme ya duhaye uziko iri ari tourisme naturel hari abantu hano batazirwa kumurumva ibyo mpaye mvuga abantu batoye ibonye imisozi y'iwacu ni ngirya y'umugenzi ni imisozi y'igikundiro n'umugenzi uyigezeho tugeze muri kampanye muri 2006 abantu twari kumwe abanyamahanga bundi bwoko baravuga ariko iyi misozi yanyu mwebwe mwayiteyeho peluze yose kumumva na babonaga ari jardin icyo gihugu mwogita icyo gihugu mwogisuzugura ngo ni ibintu jiriya byo muri ibyo bintu papa uzuvuga ni ibiki ni igihugu cy'inzuzi cy'imirambo igihugu cyiza cyane si igihugu cyo kureka cyo guta cyo kwibagirwa abantu ba mbere baragipfiriye hari abahe bagipfira n'ubu yaba kitagiraga agaciro amaraso ntabameneka abantu bagipfiye nicyo gituma natwe turino tugomba kugumana izo nzozi tukanazipanga kugeza igihe zizuzurira inzozi ntizihagije inzozi zirazuzura ari uko zaherekejwe n'umuco le valeur umuco
imico y'abantu ubwoko bwose bugira identité yawe birabyo kuturwanya ibindi by'ubwene gihugu ni ntambara zarwanwe mu buryo umwe n'ubundi ziratsindwa mu by'amategeko niyo hasigaye ibintu nyine by'amasura gusa ariko tawahinduye constitution tawahinduye itegeko ry'ubwene gihugu cyo gituma nuba abantu bitoza dufite ministre muri gouvernement ariko aritoje jo bundi nta muntu wavuze ngo ufite nationalité duteze oya Alexis Gisaro baramutoye kuko bari batoye Moïse mbere batavuze ngo nationalité duteze nige nigize kwitoza kuyobora igihugu nta wavuze ngo suko narinzi ko bantora nécessairement ariko kwa ruvuga ngo reka duhangane n'iki kibazo nacu turebe nimba hari umuntu waza akavuga ngo turi mwene gihugu urwo rubanza turuburanira aho ngaho mukiviga rutahabaye turukibaye ariko haracyari ibibazo by'isura kandi ni ku Imana ture ntituzibagisha ntituzihindura bazo twemera tubane mu maho les valeurs mucho wa mbere ni unité n'ubumwe turi muri crise ya unité kandi birababaje warebye murashamaje rwose ariko urebye kandi mu bundi buryo community yacu usanga hari ibibazo by'ubumwe hari n'ibibazo by'ukuri cyangwa se by'ikinyoma hari ibibazo byo kutababarira hari ibibazo byo kutemerana hari ibibazo bituma abantu bahuye n'ikibazo cyo mu gatumba ubwoko bwawe n'ikibazo cyo mu gatumba batakagize bene ibyo bibazo kuko iyo minorité persécuté katwe yagumye gutura mu ma division ni prestige suicidaire ningo kuvuga ngo noneho ni mwebwe mugiye kwica mwenyine sabandi bazabica arya macakubiri azagenda akabakoraho mukarenganaho mukaba bamwe bo kwica nabandi cyangwa bakabarega bikaba bibi ni shano minorite byakabaye benda mu bwoko bunini cyangwa butagira ibibazo tugende twese naje birandeba twige kugira unité ubumwe no kubabarira no kwihanganirana tituzavuga rumwe tituzatekereza kumwe tituzakora kumwe buri gihe tibishoboka ariko kubera ko dufite ipfundo ahantu tuzi ngo faiblesse yacu niyi reka faiblesse yacu ibe force yacu navuga indi mico myinshi ariko ndabona abantu batangiye kuruha reka mvuge ngo muri minorite za Congo byanavuzwe hari abantu basufrire kurusha abandi bitwebwe abanyamurenge muri rusange n'abatutsi hamwe na bene wacu muri Nord Kivu twujuje abantu mu maprison mutomenye uko banga ndagira ngo ejo cyangwa ejo bundi mpahenza cyangwa ngeze hano bavuze ko bafunze abantu bunya bazizikisi uko basa abatutsi mu Nord Kivu niko bameze dufite abasore baboshwe bitirirwa amazina ngo muri aba ngaba turabafunze n'abamwe bata badafite isano n'ibyo bintu abantu bababaje cyane bafunzwe nabi hari umusore uheruka gupfa apfira muri prison kubera ibyo bintu abantu bababaje cyangwa se mwikaye itangaje ni umuntu witwa Dr. Lazare Sebitereko ni professeur wa université ni fondateur wa université Ebenezer Umirembwe agize umwaka n'amezi abiki atarajanwa imbere y'umucamanza
arundi musore mugabe yakira urubanza mu nkiko za gisirikare awumwere umunsi agiye gusoka kubera yuko ni minsi ya appel y'urubanza kujurira yari yarenze baramufata bamusubiza n'ubu ibintu bibabaje cyane rero umuco navugaga ni umuco udufasha gukemura ibyo bibazo bihari no kwitegura n'ibindi biri imbere byo guhangana nabyo ni bwa bumwe ni kwa kubabarana ni kwa kwihanganira hari abandi nk'abahema nabo bameze nkatwe ariko noneho hari abandi muri bandundu abayaka hafi y'Kinshasa nabo ko barazira ubukeha bwabo cyangwa se uko bateye ni ba minority ndangiza reka basabe ibintu nga bitatu fondation y'abantu bapfiriye mu gatumba hari ibintu twafatikanyaho hari n'ibyo mwakora ijambo rya mbere Innocent yarivuze ni ugukora mu buryo haba mu gihe cyacu haba no mu gihe kitari cyacu cya nyuma iriya mibiri n'ariya magufwa tibigahera i Burundi ni nka alliance twogira isezerano ngo muri 20th anniversaire uyu munsi hano Phoenix ni nk'aho ari icyemezo gifashwe cyo guharanira igihe cyose tuzaba turiho n'igihe tutazaba kiriho bazaba ariho kuzana ariya magufwa iriya mibiri no kuyajana muri Congo haba ari mu Rurambo haba ari mu ndondozo hagati haba ari mu Minembwe haba imbogoboko ariko hazashingwe memorial kuko nabisobanuriye iriya ni date ikubiyemo izindi date tuzatwibuka abantu bose mu biharanire dutangire kubishakisha abayobozi bahari b'i Burundi babyemera abo muri Congo ntibabyemere abo muri Congo babyemera b'i Burundi babyemera ariko bizageraho bose babyemera icyo kintu kizahorahoza aba bana aba babyeyi kuri uyu munsi bazamenye ngo ababyeyi bacu tibashingwe mu mahanga ngo bibagirane ko histoire zigenda ihinduka nimba ari iwacu azaguma kuba iwacu ijambo rya kabiri natekereje ko organisation yanyu fondation Gatumba muri neutre no kuvuga ngo ntimufite aho mubogamye ntawabashinja ngo hari ahantu mubogamiye ariko kandi mufite vocation ya survie y'ubwoko muri message niyo mutavuga uwe nawe ahita yumva kuko tugomba kubaho hari uburyo twakemura ibibazo imwe nk'ibije amacakubiri navugaga ariko noneho hari mwebwe muhamagaje inama tuzabita inama ihamagajwe na Fondation Gatumba organisation neutre idafite ibogamiye organisation ifite vocation yo kurwanira survie y'umunyamurenge muzarebe ukuntu mwatumiza inama nk'iyo amaze tuzayitabe Phoenix nabonye ahantu heza mwatugareye byaba byiza ariko mutuye n'undi muhana nta kibazo abari mu muyobora iyo nama kugira ngo twivanemo amakoti y'ico turi cyo naho tubogamiye wenda muri politiki cyangwa muri société civile nuko abantu batubona tubyivanemo tuze twicare mu kirambi cy'abantu bararirijwe cy'abantu bishwe ariko cy'abantu bagomba kubaho mikora bizadufasha cyane kandi bwira ko abantu benshi bazabyitabira bakabyumva bavuye hose
ama delegation bo bari bake cyangwa ari benshi ijambo rya gatatu nanone mbasaba hari ikintu bita think tank ni muyikreye na niki kigega cy'ibitekerezo un centre de réflexion un institut de réflexion itangira rintoya mugire bibliothèque irimo ibitabo sinzi 10 200 ariko abasheshere bacu abanyabwenge nabandi batara bacu baze bakontribuye gupublier hejuru ya histoire y'ubwoko w'abanyamurenge mateka yacu ariko hejuru kandi ibibazo bihari ubu na prévention hejuru y'ibizaza ibyo bintu bizabifasha mu bavuze kuko nu turi mu kaga ari representant spécial mudamu wa cette gens wa Nations Unies yavuze kuko abanyamurenge font face kuri épuration ethnique ni wo représente secrétaire général muri Congo wa Nations Unies yavuze kuko na épuration ethnique n'abantu i risque y'uguhana yarabivuze ubuvuga umujanama ni mu Kenya umudamu wa secrétaire général wa Nations Unies ushinzwe prévention ya génocide yavuze ko hari risque ya génocide kuri twe byo ni ibintu bikomeye cyane rero hari centre y'ibitekerezo i publi i inform i monitoring i communique ariko mukuri zagira credibility kandi zakimura ibazo byinshi twizere ko guverinoma ya Congo ihagurukira kiriya kibazo iriya chapitre y'umuntu uri buvira niba arakwaye uvuga ngo yatumwe na leta kuja guhuza abamayimayi basenye hariya noneho ngo bagende bamarire ko yatumwe na leta ni kibazo tugomba guhagurukira n'imbaraga zose tukimenyesha amahanga ariko n'abayobozi ba Congo kugira ngo ari ama discours ya hene yose yavuzwe akivugwa mu marezo sosiyo n'ahandi umuntu aje kuri televiziyo akumva ko bene wacu bo mu ngabo bari mu ngabo za leta ari ba infiltré bigafatwa gutyo ndibwira ko nitubihagurukira iri naryo riraca tugira iminsi myiza muhumure turi kumwe yavuze ijambo ari jura ariko ni mu ijwi rya bene wacu bari mu gihugu bose ko twabivuga mukomere ababyeyi baraha mwahuye n'ibikomeye mugenda n'intimba muhumure abasore muhumure abagabo barwanya intambara zikomeye muhumure ibyatambutse byaratambutse ibihari none ntibikabe kibyabayo ariko bizabe ejo bizabe nsanzuzi bizabe byiza kuruta ibyo twigeze dutekereza byose igihe cyose Imana ibahe umugisha Not so easy to summarize a 45-minute speech, but I will be very quick. He started by giving a historical background of the Banyamulenge people in the Congo, starting centuries before the country was colonized, how the Banyamulenge lived in the high mountains, and the different leaderships of the community, and how they fought against the wild animals to be able to live in those mountains. He subsequently, other leadership emerged through colonization and after. He mentioned Honorable Muhoza Gisaro as a political leader who fought politically for the well-being of the Banyamulenge people.
He then went on to explain how the massacre happened a day after he had concluded a deal to repatriate all refugees in his capacity as the Vice President of the Democratic Republic of the Congo. He arrived in the camp the morning after the massacre and recognized the faces of those he was dealing with the day before when he was concluding that deal. He also touched on the search for justice that started the year of the massacre and still going on until today. He recognized that this massacre fulfills all the requirements of the definition of genocide, and therefore it should be called and be recognized as a genocide of the Banyamulenge people in Gatumba. The same way there is a genocide against the Jewish people, or the same way there is a genocide against the Tutsi in Rwanda. The intent to kill a group of people because of who they are, kill with the intent to exterminate. He encouraged all of us to continue to remember and commemorate, to express our determination to live. We will live and we will survive because of the notion of continuous genocide. We continue to die until today. We are faced with a discrimination and dehumanization with acts of cannibalization or cannibalism. We should not compromise or make concessions on our survival. Those questions are sacred. He reminded us of the continuation of our struggle, the importance of having a small fraction of our people that remained in our land, those who accepted to put their lives in harm for the survival of the entire people. They are to be thanked and they are to be recognized. And thanks to Mahoro Peace Association for their unwavering support to the local community to ensure that those who are there remain there and that they survive. In conclusion, he referred to the Bible in the times of Nehemiah and comparing it with our current situation, encouraging us to stand up and build our community as well as our country.